Sha, reka nkubwize ukuri rero, aho ugeze ndananiwe kabisa, ndananiwe kandi hano ruguru hari akabara kameze neza. Hano ruguru karahari. Umva, haba hahumura neza, ari icyo kurya kimeze neza, inkoko, ifi, inyama, iki byose, inkoko byose, ibiki byose. Tugende wana, tugende kabisa. Aha sha, nari nananiwe nanjye no kureba na match mu kanya, turakareba agapira kameze neza kabisa. Sha, urabona ukuntu hameze neza. Hano hantu nahabonye bo. Hageze kabisa. Nari nananiwe kabisa aya. Bantu kwicara. Vero warera. Ari he? Sha, ewa wesha. Batazani. Rera, urabona ko amasaha ageze. Hano hantu hameze neza, uba witegeye umusozi. Uri kureba isi yose nyine. Ewa, hantu waruhuka kabisa, zifite nk'icyaha ya pa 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 pa. Ariko se nk'uyu musenzi, reba hano amasaha ageze waraye. Kandi tugiye gutaha mu kanya, tujye kwa gapira. Wowe mwangara gato, seriveri abasire ibintu byanga, ubundi bibayeho bitera. Rebera ibi vide bisa nabi. Baba basize amavide yose. Seriveri w'ahangaha nawe rero, ndabona umwana wo kurana bisanzwe. Ubwire mwana wewe, zahageze ni ukuri kw'Imana. We seriveri we! Zageze rwose, nabanguke rwose. Seriveri ase nkaho kuko wajya utubanira mwana. Yego ba boss. Reba hano amasaha ageze. Ntaga mwihangane sha. Sha, ufite na telefone nziza. Oya nyine, wirambika se tukakwariza amasaha. Banza ukora ibyo abantu tugiye. Wayiguriye muri Rugema phone zishaka. Bo murashaka iki? Umva rero. Eh. Hano hari iki? Hari izihe nyama? Hari byose. Hari byose. Hari imbata. Hari Inkoko irahari. Oya, icyo kiworere ni ikirimo arimo. Ubu wageze kwa mukunda abantu. Harya ngo warumbwiye ngo hari inkoko? Hari inkoko, hari imbata, hari ihene, hari imbwa. Oya, ntabwo imbwa nayo hari. Nawe rero. Umva se, turarya iki muri izo ngibyo? Muhitemo icyo muhitamo, ndagize kibazane na njyewe. Nazana imbata, niyo nziza. Imbata mwa. Niyo nyama igira inyama iryoshye. Cyane mwibaraguzwa vuba mumbwire ako. Akosha akosha. Hey. Akubona gogeza n'imbata sha, gereza n'imbata. Imbata. Muri imbata nangahe? Ushaka ibokeje, ikaranze, itogosheje? Gereza niyibonye ibyo. Ivangavanga ambono se. Byose ugenda uzane nyine ta. Murarya imbata gusa. Gereza n'imbata. Oya, murarya imbata gusa se? N'urukwavu. Nta kintu munywa? Cyo kunywa se? Oh, icyo kunywa wazana iki da? Ntabwo mna. Tuzanire umunjyunjuru se. Umunjyunjuru mbo, umunjyunjuru nawe urahari umwe do karengetse. Umuzigisigi muzika ryinyi inzoga ivugisha abagabo amagambo mbo. Yego sha. Irukanka cyane. Ako sha, nyaruka nga, nyaruka, nyaruka sha, nyaruka wigenda, ibigambo byawe ndabizi, wowe ntibyanashira. Ndamuzi cyane buriya gusa akaba afite ibintu bimeze neza, biba bimeze neza binaryoshye. Ibyo bye biba bimeze neza. Ariko kuva ahantu ukuntu hameze akundisha, ubundi twiganirire amakuru ya chéri wawe. Amakuru ya chéri yanjye se ko byameze nabi? Asa ko yamvuze chéri wawe ugira isoni, ni ukubera iki? Ntabwo umwemera? Oya, yanciye inyuma, ntabwo ubizi wowe bya ehehe. Nkuciye inyuma bigenze gute se mwana? Ese nawe kugira ngo mbirangize. Ubu simuzanamo ahangaha mu kabari ahangaha, ukamugura icupa. Ntabwo ndabizi ibyo waza byandi byawe byo kuvuga amafaranga, byo kuzana ubu ngubu bw'amafaranga, kandi ubizi ko afite ubu ngubu baramugurira akantu. Oy. Ubwo ni uko akunda iyo umuntu aba afite amafaranga makeya. Reka Kandi nkubwire. aba ashaka menshi. Reka nkwereke kugira ngo uriya mukobwa azakwemere neza, sibyo? Eh. Wewe nkwereke, ngiye kukubwira ibanga uzakora. Iryo banga uzamenya ko agiye kubwa jyenyine. Weho ese cyane byumva. Weho nkakubwira, ugomba kumushakira ikintu cyitwa umuti wita umujugujugu, umujugutirano, sibyo? Umujugujugu. Umujugutirano. Ako kantu rero. Vuga gake utabyumva ari umujugutirano, uzana aho usanga mu manga iyo epfo aho bita za Burembo, muri za Oya, Burembo, muri za oya. Burembo. Hasi cyane nanjye buriya suzi uriya musheri wanjye mfite anyemera kubi ubu ngubu. Dore ubu ngubu nawe kubamagara mu kanya kuri telefone, anyemera, ndabona agiye kuzana. Naguhenda ugura amafaranga 1,000,000 yonyine gusa. Nabezera umukiriya wa musa. Aya nawe rwose ibintu uzanye. Ikibi cyawe rero ni uko nguko mwe mubayeho. Ni uko Eh. mumeze. Hasi ko mani umujama atinze we arabona turi. Ako ndabikande rero nisanga bijya ndakugura akantu nawe nyine. Si wowe se wowe. Eh. Ariko si ubwira ngo erega ubundi kugira inshuti nkawe nicyo kintu cya mbere. Uragenda Eh. nakwemeza. Uwo muti w'umujugutirano rero. Umukubitira mu cyayi. Akawunywa. Ni mu cyayi ubwo nanzi ko ari mu nzu. Hoya. Wowe ufata agacyayi bakagakoroga. Azaza kuzamuhamagara zo kugusura ufata agacyayi. Urabibona? Eh. Ugakoroge. Nuza gukoroga umukubita igikombe cye washyizemo wa muti. Nawe ufate icyawe. Nanjye ujye buke ku buzima bwacu. Mbese uko ubona amavita ameze. Eh. Uzagira gutya ku buzima bwacu. Usome. Nawe nyiraho ngo musome. Uzemere nagusomye ariko ntuzanywe. Uzamenya nk'umuntu unyweye. Urabyumva? Eh. Noneho nangize mu bwate ngaho kanywesha. Akabino nuze. Azaba yumva akaryoshye. Ako kanya. Azahita Bizaba yiyambura birangiye. rwose. Asa ko watinze mwa. Ko watinze sha. Oya, ntabwo ari ugutinda, umuntu aba arimo arabitunganya. Rwose turajya ibiyiko Bahe gusa. serivisi inoze. Bahe serivisi inoze. Eh. Bo iki ni icyawe, aho iki ni icyawe, muhumure gatoya, serivisi yacu Gusa iranoze. amafite yakutangiye cyangwa. Ah, sha. Ko rero nawe. Sawa, ariko ndaje bose, ndaje. Banguka banguka ariko. Bo abundi dutanga serivisi za tani, abundi dutanga serivisi zinoze. Ese sha reka nkubaze. Uyu muntu agutumye ikintu. Abantu bose se bantumye imbata? Ese mwa iri nzima mwa. Oya. Zuko iri nzima. Tonde mwere, tonde mwere, dore. Eh. Fata iruje bwera bwera. Bafata gute se? Dorera, dore zikitarurikamwa sha, ntabwo wahiye, ntabwo wahiye. Ase mwana. Eh? Mwasaze. Ntabwo wahiye, sinagusize mu buto kabwera bwera. Ariko ubundi jya murye. Eh, oya. Muranyishyura, muranyishyura. Vana iki kintu cyawe. Murayama, murayama. Oya. Murayama ariko. Oya. Murayama, murayama. Inkoko yacu aduha imbata. Ibi birushaka tubijyane. Umwanya dutindije hano. Iki cyose twigende. Ko muri kugenda mu baki? Habaye iki? Habaye iki? Nawe ukora hariya. Ahantu Nawe ukora muri kariya kabari. Njye bosi w'ahangaha. Niwe bosi hariya. Wowe n'ugikoze cyawe ibintu mudukoreye. Umukozi yabimye iki? Ibi bihiko. Ntubibona. Umva. None se umukozi agiye? Umukozi agiye? Uriya mukozi wanyu tumutura ibyo kurya. Oya, mugaruke, mugaruke mbere ku kintu. Iriya hoteli yanyu. Oya, muze muze muze. Natwe bajya kudushyira safuriya. Nibirushe se murabijyana? Turabijyana. Oya, oya, Buretse buretse. mugaruke, mugaruke rero serivisi nahita inoga. Niko. Buretse. Ndi burare mu nzu, ndi burare mu nzu. Cyangwa ushaka. Oya, vayo mwe mwereke ibintu Ushaka byo gukora. guteka natwe muri Oya, safuriya. njye nibwo nari nje harana nanjye. Oya, natwe badushaka kuduteka muri ya safuriya. Oya, oya, Isafuriya yituba. muzi serivisi. Oya. Barabaha Iriya serivisi bata nzima. twabatumye imbata. Barabaha serivisi nzima ariko. Umva. Yani hoteli. Iriya hoteli irimo. Iriya hoteli wera. Genda subira aha. Ndakica, ndakica. Cya gikozi ndakica. Kiriya gikozi cyacu ndakica. Noneho ndi bukiruke. Mana ya kino noneho ntabwo kibunyire. Kiriya gikozi cyanjye cyagiye. Rebera ibintu baba bakoreye aha ngaha. We Kereva we. Kereva. Ubusuhu cyagiye n'izi Yego bose. Ibintu ukorera abakiriya ni ibiki baje bambwiye? Byahe. Wowe ngo ubahaye ngo imbata ngo umuntu uza mu isafuriya barize bacamarusha. Nakareka ibyo bintu nabikora, ibyo bintu Akabari nabikora. kanjye ugiye bare yagiye kwihombya koko. Ubu ugiye kwiruka. Ndarade, ndarade. Oya, njye ngiye kukwiruka. Oya, raboza. Oya, njye ngiye kukwiruka. Nabaho gute ibyo bintu? Oya, mwe mwapfuye iki kugira ngo bagende bameze kuri? Oya, abakiriya. Abakiriya. Hari ukuntu haza abakiriya b'ibivamvari. Ibivamvari. Hey! Wari wabarebye mu mufuka se ubona nta mafaranga bafite? Wari wabarebye mu mufuka ubona nta kintu bafite? Oya, bari ibivamvari. Oya, no. N'ibindi nyara nkubwire. Umukozi na sebuja bagiye gufata ikibuga barwana, ukubita undi asigara ayoboye kano ka ino busheri. Njyewe ushaka. Wandekana uretse mwere, reka tujye mu kibuga ahantu hari aba. Aka niko gahinda abakozi bahura nako. Sha, bose usigara n'ibyabo kabwera bwera sha.